Izi bintu by'imbuga nkoranyambaga, abayobozi bacu b'u Rwanda barabizikurikirana cyane. Murabizi, uwo bita Ndimbati cyangwa se Ndindi, icyamukozeho ni ikiganiro umukobwa yari yarateye inda yakoreye kwa, ni ikiganiro umukobwa yateye inda nawe yakoreye ku mbuga nkoranyambaga. Yagiye rwose, ndabyibuka neza, kuwo bita Kapipi cyangwa se Sabi Sabrine bakunze kwita Kapipi, niwe wasizanze ikiganiro Bandimbati Ndindi bamutamo. Uyu munsi bigarutse kuri Scovia, nawe ashobora gutakazamo Bruce Melody. Abakunzi ba Bruce Melody, mupfukame mufate iry'iburyo, ashobora kuba ari igi. Biravugwa ko yabyaye ku mwana.